Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe ndabasoje mu izina rya Yesu ni byiza kuba ndi mu nzu y'Imana ni byiza ko nateranye namwe aho wari ubihashe tujya mu bwoko duha Imana icyubahiro ni Imana nziza ndayikunda ngo nda Yesu bari kureba kuri Kwizera Yesu TV nabo turabasoje mu izina rya Yesu nishimye ko mfite akanya uyu munsi kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana ndashaka gushimira pasiteri ari papa wanjye kuma umwanya kugira tuganire ku ijambo ry'Imana pasiteri Salles ndashimira mama wanjye na famiye yanjye nkunda ishyigikira mu bintu by'Imana ni impamvu ufite bibiliya zanyu ntabwo ndi butinde cyane reka tujye mu gitabo cya Yohana turajya mu gice cya gatandatu turatangira ku murongo wa 67 ni Yohana gatandatu turahera ku murongo wa 37 tumanuke tugere ku murongo wa 69:20 Yohana gatandatu reka dusome mu izina rya Yesu bibiliya iratubwira Yesu abaza abigishwa be 12 ati ngo kandi namwe murashaka kugenda Simoni Petero aramusubiza ati "Databuja twajya kuri nde ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo buhoraho natwe tukaba tuje yuko uri Kristo uwera w'Imana" aya ni amagambo meza Yesu yarageze mu gihe ibibiri tubwira kuri uwo munsi hari abantu benshi cyane bari kumva icyigisho cya Yesu ukuntu Yesu yari ari kwigisha Yesu yise kuri tapeke wende ikomeye ukuntu akimara kwigisha bibiri tubwira ko abantu bose bari aho ngaho bari kumva Yesu yigisha ayo magambo ko abo bantu bose batangiye kugenda noneho Yesu ari kureba iruhande rwe n'iruhande rwe abona hasigaye abigishwa be 12 Yesu amaze kubona ko abandi bose bagiye amaze kwigisha noneho Yesu ahindukiye abona abigishwa babiri na 12 bagendanye nawe imyaka 3 babonye Yesu akora ibitangaza babonye Yesu agendera ku mazi babonye Yesu afite imbaraga ukuntu yavugaga n'ibiki arebye iruhande hose n'abantu bari benshi bari aho ngaho abona hasigaye abigishwa be 12 ababaza ikibazo gikomeye ngo kandi ngo namwe murashaka kugenda noneho Petero atangiye we yatekereje genderekereje ko Petero yatangiye gutekereza gatoya atekereje ukuntu ari Yesu wamubonye ari kuroba abona ukuntu Yesu yamuhinduriye ubuzima bwe abona ukuntu Yesu yabanye hafi nawe noneho Petero aramusubiza ati ngo databuja twajya kuri nde ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo buhoraho yashaka kukumenyesha Yesu ko n'ahandi twajya ko ahantu hose twagiye twagerageje ibintu byinshi ariko twaje kubona ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo buhoraho natwe tukaba twizeye tuzi yuko uri Kristo uwera w'Imana uyu munsi naje kukubwira ko ari Yesu ufite amagambo y'ubuzima Yesu niwe waguhindura amateka yawe ni Yesu wakugira umuntu ugomba kuba kubera ni Yesu waguhindura abigishwa bagendanye na Yesu imyaka 3 babonye byinshi niyo mpamvu Petero yasamusubiza ngo twajya hehe kubera ahantu hose twagiye ntabwo twabonye undi mugabo wadufashe neza watwigisha amagambo y'ubuzima waduhindura amateka ngo nawe ubundi twajyaho ni hehe twajya kubera ngo ni wowe ufite amagambo y'ubugingo buhoraho tubona mu gice cya Matayo 4:18 Bibiliya itubwira ngo agenda iruhande rw'inyanja y'i Galileya abona abavandimwe babiri Simoni witwaga Petero na Andereya mwene se barobesha urushundura mu nyanja kuko bari abarobyi arababwira ati nimunkurikire zabagire abarobyi babantu uwo mwanya ngo basiga inshundura baramukurikira si bano bigishwa ba Yesu bakundaga kuroba ariko ntabwo ari ukuroba gusa bakundaga kuroba byari akazi kabo byari n'ibintu bakoraga buri munsi kugira batahe kuri famiye zabo babone ikintu baha bateka kuroba n'ikintu bakundaga ariko ubundi kuroba byari akazi kabo byari ibintu babyukaga mu gitondo bakajya gukora kuroba byari ubuzima bwabo ni ibintu bahoraga bakora ariko Bibiliya iratubwira ngo Yesu ari gutambuka ari kugenda muri icyo gice Yesu ngo yarababwiye ngo nimunkurikire ngo zabagira abarobyi b'abantu ntabwo Yesu yavugaga menshi ntabwo Yesu yahageze isaha amasaha abiri babwirije ijambo ry'Imana ntabwo Yesu yakoze igitangaza kinini aho ngaho ariko Yesu simply yaravuze ngo nimunkurikire zabagire abarobyi b'abantu ngo uwo mwanya
basubasiga inshundura bari barikorobesha ngo baramukurikire. Bivuga ko ngo ikintu cya mbere ugomba gukora iyo Yesu ari kuguhamagara, ibitangaje biza nyuma, kubwiriza biza nyuma, kuririmba biza nyuma, gukora ibintu byinshi biza nyuma. Ikintu cya mbere ugomba gukora ni kumukurikira, kugira mu kugenda kwawe no kugenda umumenya ni uko aza guhindura ibintu byose yaguhamagariye kugira ukora. So abo bantu abagabo babiri ngo Petero ngo na mwene se witwa Andere ngo basa barekeye ibintu byose bari bari gukora ngo batangiye gukurikira Yesu. Bimbwira ko abo bantu bari busy, ntabwo bari abantu nta kintu na kimwe ngo bari bafite igihugu, kuko bakoraga akazi bari bafite busy, bari bari mu bintu bakora. Bivuga ko akenshi Yesu yaduhamagaye ntabwo aduhamagaye kuko nta kintu dufite cyo gukora. Nubwo ni uko aba ashaka ko ibyo tumukorera nibyo biba bifite imbaraga, nibyo biba bifite amagambo y'ubuzima. So bamukurikiye Yesu yagiye abahindura, agenda abahindura abarobyi b'abantu. Kubera ngo ako ikintu cya mbere bakoze barahagurutse baramukurikira. Ikintu cya mbere tugomba gukora mu buzima bwacu iyo Yesu ari kuduhamagara ni uguhaguruka tukamukurikira. Kubera uko ugenda nawe niko ugenda umenya ukuntu uvuga, uko ugenda nawe niko utangira kumenya ukuntu wagenda, uko ugendana na Yesu niko agenda kuvugisha, niko ugenda umenya ukuntu Yesu ameze n'icyo ari kuguhamagarira. Iyo ukurikira Yesu agenda aguhindura ukuntu umeze. Ni ukugendana na Yesu bihindura amateka yacu. Umurongo wa 19 arabwira ati nimunkurikire zabugire abarobye b'abantu. Mbere y'uko dukora ikintu na kimwe tugomba gukurikira Yesu. Luka igice cya 9 umurongo wa 25 birere tubwira ngo umuntu byamumarira iki gutunga ngo ibintu byose byo mu isi ngo narimbuza ubugingo bwe ngo cyangwa nabwakaho indishyi. Bivuga ko byakumarira iki gutunga ibintu byose byo mwiza, gutunga amazu meza menshi manini, gutunga ya modoka utwara abantu bagafata amavideo, kwa kundi ibintu byose wakwifuza muri Yesu ngo byakumarira iki? Ngo ni ubuzima bwawe nugera kuri cya gihe ugomba guhagarara imbere y'Imana ngo ibintu byose watunze ngo byakumarira iki? Kubera ngo nta kintu cyatuma ngo nta kintu kiri hejuru y'ubugingo bwawe. Ubugingo bwawe nibwo buza mbere, ibintu byose biza nyuma. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo mu cyongereza ngo seek ye first the kingdom of God, ngo ubwami rusange, ubwami bw'Imana, ngo n'ibindi byose ngo bizaza bigukurikira. Bivuga ko ikintu cya mbere ugomba gukora ni ugushaka ubwami bw'Imana, ni ugushaka Imana, ni ugushaka Imana ukuntu imeze kugira ikwigisha noneho ngo ibintu byose. Kubera Yesu azi imitima yacu, Yesu azi ibyo twifuza, Yesu abazi ibyo twamusaba, Yesu abazi ibintu byose biri mu bitekerezo byacu. Ariko iyo ugenda ukurikira Imana, iyo ugenda ukurikira Yesu, Yesu nawe ajya mu ruhande rwawe, noneho ibintu byose wakwifuza nabyo bigatangira biza mu ruhande rwawe. Ariko ikintu wowe ugomba gukora, ugomba gukurikira Imana, noneho ibindi byose wakwifuza watekereza byose Imana igenda ibizana kubera wayikurikiye. Uyu munsi tugomba gukurikira Imana kubera ibintu byose biza nyuma. Ikintu twebwe tugomba gukora ni ugukurikira Yesu. Ngo byakumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi ariko ubugingo bwawe ngo ntibubone ubuzima buhoraho? Nta Yesu ufite nta kintu na kimwe uba ufite. Iyo udafite Yesu ntabwo uba ufite amahoro, iyo udafite Yesu ntabwo uba ufite ubugingo buhoraho, iyo udafite Yesu nta kintu uba ufite mu buzima bwawe. Ariko iyo ufite Yesu uba ufite byose. Iyo ufite Yesu ufite amahoro, uraryama uzi ko ufite Yesu, ukabyuka uzi ko ufite Yesu, ubuzima bwawe bumera nk'ubuzima Yesu yaguhamagariye kugira ugendemo. Kubera iyo ufite Yesu uba ufite byose. Ni Yesu ufite byose. Ngo Petero aramusha ngo ni wowe ufite amagambo y'ubuzima. Ngo twajya hehe? Ngo twabonye byinshi, twagiye henshi, twabonye n'abandi bagabo benshi, ariko ni wowe tubwiye amagambo y'ubuzima. Ni wowe wagiye uduhindura, ni wowe wampinduye. Natahe iwanjye bakavuga ngo warahindutse, wabaye umuntu mwiza, watangiye gufata famiye neza. Petero aramusubiza ngo ni hehe twajya? Ngo twagerageje byinshi, ariko wowe twakubonyemo ikintu cyiza, wowe twakubonyemo amagambo y'ubuzima, wowe twabonyemo igitangaza. Twakubonye ugenda mu mazi, twagiye ubona ugiye abapfuye, twakubonye utuhindura amateka yacu. Petero atangiye gutekereza ubuzima bwe bwose, yabonye ko ari Yesu wagiye ubana na hafi. Ngo Petero yize no kugira igihe ngo yakase umuntu ugutwe kwe, aho Yesu muri iki gihe atagusubizaho. Icyo gihe Petero asabona ko
ari Yesu wari mu ruhande rwe ari Yesu wagiye umufasha muri byose ngo ni he twaje ngo twabonye ufite amagambo y'ubuzima Yesu n'Imana ikomeye ibyakozwe kandi na 12 biratubwira ngo kandi ngo nta wundi agakijya kabonerwamo kuko ari na rindi zina riri munsi y'ijuru ngo twahawe abantu dukwiriye gukirizwamo bivuga ko ngo nta wundi agakijya kabonerwamo bivuga ko iryo zina rya Yesu ni ryo zina twabonemo agakiza iryo zina ni ryo zina ryatujyana mu ijuru ngo niwe nzira y'ukuri niwe mudwango niwe byose niwe jambo mbere na mbere hari jambo ngo ijambo ryari riri kumwe n'Imana ngo ijambo ryari Imana ngo nyuma kandi ngo ijambo ryarwanye natwe ngo ni Emmanuel ngo Imana iri kumwe natwe ngo ni Yesu muri we byose ngo niwe byose niwe ufite byose ngo kandi ngo nta wundi bivuga ko nta wundi nyine nta wundi agakijya kabonerwamo kuko ari na rindi zina ngo ni Yesu ngo muri wa Filipo haratubwira ngo izina rya Yesu ngo riri hejuru y'andi mazina ngo izina rya Yesu ngo rifite imbaraga zose ngo nta rindi zina twabonemo agakiza kubera ngo ni Yesu dukwiyemo kubonamo agakiza Matayo 16 umurongo 16 biratubwira ngo abigishwa be ati abantu bagira ngo umwana w'umuntu ninde baramusubiza bati bamwe bagira ngo uri Yohana umubatiza abandi ngo uri Eliya abandi ngo uri Yeremiya ariko ngo cyangwa ngo uri umwe muri umwe wo mu bahanuzi arababaza ati si icyo mundira Yesu yatangiye kumenya ukuntu abandi bose bamuhamagara bamuhamagara ngo Yeremiya ngo prophet ngo Elijah ariko noneho amaze kumenya ko abandi bamuhamagara gutyo arahindukira noneho ubwa mbere twabonye ko abantu benshi bagiye bagenda ariko abaza bigishwa be ngo nawe mureka kugenda none na hano tubonye Yesu abaza yabonye ukuntu abandi bamuhamagara amazina atandukanye arongera arahindukira yahoraga abaza abigishwa ibibazo kugira amenye niba bari mu ruhande rwe niba bamukurikira neza ngo abantu bamuhamagara amazina atandukanye arongera arahindukira ariko mwebwe abigishwa mwebwe umumamagara we Petero arongera arasubiza ati ngo uri Kristo uri umwana w'Imana ihoraho Yesu aramusubiza ati urahirwa Simoni wa Yohana kuko umubiri n'amaraso atari byo byaguhishuriye ahubwo ni Data wo mu ijuru nanjye ndakubwira ngo uri Petero ngo kandi nzubakaho itorero ryanjye kuri urwo rutare kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora nguhaye imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiro mu ijuru nicyo uzahambura mu isi kizaba gihambuwe mu ijuru maze yihanangiriza abigishwa ngo batangira uwo Yesu yabajije ikibazo Petero arasubiza arongera abajije ikibazo arasubiza ari ukuntu tugendana na Yesu agapause agahagarara akakubaza ikibazo kubera mu bintu by'Imana turi abanyeshuri ni ahantu uzagera ni ahantu uzagera tukamenya ibintu bya Yesu cyane cyangwa tukamenya byose ariko ari ukuntu Yesu agenda mu buzima bwacu agenda tubaza ikibazo uracyankurikiye uracyankunda tumeze gute ari ukuntu Yesu agenda tubaza mu buzima bwacu kugira amenye niba turi mu ruhande rwe Yesu yahoraga abaza abigishwa be bakagenda bamusubiza bagakomeza bakagendana uyu munsi niba ari ikintu Yesu ari kugusaba cyangwa ari kukubaza nawe uzabitekereza neza ari ahantu henshi wagiye hari abantu benshi wabonye ariko nutanya gutekereza neza ntabwo uzamenya undi mugabo umeze nka Yesu na undi muntu uzakubwira amagambo y'ubuzima nka Yesu na undi muntu nta rindi zina uzabonamo wabonamo akakiza na undi muntu uzabona wagufashije nka Yesu na undi muntu uzabona waguha amahoro nk'uko Yesu yaguhaye na undi muntu uzabona wabaye mu ruhande rwawe nk'uko Yesu yabaye mu ruhande rwawe ariko uzamenya ko ubuzima bwawe bwose ukiri umwana kugeza n'igihe ugera ubona ko ari Imana yabanye nawe biri mu cyongereza biri tuvuga ngo if God be for me then who can be against me Imana iri mu ruhande rwacu ninde watunesha ninde watuvanaho na wundi kereka Yesu uyu munsi nashaka kukubwira tujye mu ruhande rw'Imana tujye mu ruhande rw'Imana kubera ni Yesu uhindura byose Abakolosayi 3:17 haratubwira ngo kandi icyo muzavuga cyose n'ibyo muzakora byose ngo byose muzajye mubikora byose mu izina ry'umwami Yesu mushima Imana Data wa twese kubw'uwo
bivuga ko ibintu byose tugomba gukora mu buzima bwacu ibyo twavuga ibyo twatekereza uko twagenda ngo byose tujye tubikora mu izina ry'Umwami Yesu dushimira data wa twese Imana yacu Yesu turagushimiye cyane ku ijambo ryawe mana wakoze ku mwana kuba wadwanye natwe twumvise presence yawe muri iyi nzu watuvugishije uyu munsi mana tumenye yuko ko ari Yesu wabanye n'abigishwa we ko ari Yesu wababereye byose mana dusenge umuntu wese uri kureba mana kugira umubere byose kujya numubaze kibazo bazagusubize ni wowe ufite amagambo y'ubuzima ni wowe wabereye byose ni wowe ugitangaza ni wowe wabaye Imana ikomeye mana umuntu wese uri kureba mana umwereke ko ari wowe byose kujya tujya kwicyubahiro byose byose tumusabye mu izina rya Yesu Kristo amen amen God bless you in Jesus name Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si